Hello, nongeye kubasuhuza mwese mudukurikirana kuri MusicHouse-GH. Yarashize igihe kinini tutabana. Ariko nagarutse yaravutse akabazo gato ya kare tekiniko. Gusa nagarutse kugira ngo twongere dusangire amasomo nk'ibisanzwe. Nigakwaya honorable kuri MusicHouse. Tudatinze uyu munsi tugiye kwiga indirimbo. Tugiye kwigana uburyo bacuranga indirimbo ya Meddy nishya. Ngiye kwibigisha vuba ntabwo ndi butinde, ndafata iminota mikeya cyane. Ndafata iminota mike cyane, mike. Ndafata iminota mike. Bekwe kubyura bacuranga indirimbo ya Meddy, niyo ndirimbo. Wacuranzemo acoustic yasizemo variations nyinshi cyane kuko ari ubwumva atangiye gucya ngo harimo variation nyinshi, ntago yari nyine ntago iri consistent. Nyuma ko navuga nyine ntabwo ari pattern imwe koko ni live. Ibintu biri live akenshi ushiramo variation bitewe no kuri kubitekereza. Mu gihe yari ibintu byakorewe ku mashini muri za FL Studio cyangwa izindi app zikora edit music production, akenshi usanga ibintu biri consistent. Nyine ni ntuzimwe igenda itagera ugasanga ari kurimba gutyo, ari gucuranga gutyo. Nyine ukayumva ko ni ibintu biri kwisubira mu ni pattern imwe, ariko ari live utubyumva ko wumva ko harimo a kind of variation bitewe arakumva wacunga gutyo ushobora ari byo byaryoha kurushaho, akaba ari ko abigenza. So that's why hari igihe usanga bitari consistent. Rero yakwiye kujya bacuranga indirimbo mu buryo bworoshye. Finger style murayibuka, nahayicurangiye ariko ni muri do dièse ndakeka. Do dièse ariko yari yazamuye kugira ngo aze afatira anyway kane kwigora cyane kambere karo byo yacuranzemo sibyo. Dukureho kugira ngo bese mworohere, ariko sofa kapera yishize hano muri kazi ya karindwi, kazi ya mbere, kazi ya kabiri, kazi ya gatatu, kazi ya kane, kazi ya gatanu, kazi ya gatandatu niyo yari yashize kapo acurangira. Katwe gutinda kubyo yacuranze ni gute. Yacuranze haranaberetse muri do dièse, ariko tujya kwicurangira twege muri sol kugira ngo buri wese abore kubyiga.
kugira ngo birose mworohe ni finger style sanzwe cyangwa ugomba kuzi gufata so na verse uburyo bayifata sibyo umurya gatanu umurya gatandatu umurya wa mbere do ariko na solo yagutse ugomba kubugize umurya gatanu umurya gatandatu umurya kabiri n'umurya wa mbere sibyo kubiba ugomba kuzi kubifata so ukirugomba kuzi ufata do umurya gatanu umurya wa kane umurya wa mbere umurya wa mbere umurya wa kane umurya wa gatanu kazi ya mbere kazi ya kabiri kazi ya gatatu sibyo kabuze gufata na re sibyo rero no umurya wa gatatu umurya wa mbere ndetse n'umurya wa kabiri ugomba kubuze gufata mi mineur umurya wa gatanu umurya wa kane sibyo none ukabuze no kubifata gutya tuno tutava naye bigishire kenshi cyane so utya ndetse na gutya iki nicyo gitero niko igitero bakirimba tan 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 ngiye kubereka nyine sibyo mukurikire ntabwo ushaka gutinda cyane so urayifashe uhera kuri do ukora pattern ndi gukoresha umurya wa gatanu umurya wa gatatu umurya wa kabiri umurya wa mbere umurya wa kabiri nafashe do gutya sibyo gatanu gatatu kabiri rimwe kabiri ebonye sibyo no gakora gutya gatukubita fani gatatu ni ire ufata bisanzwe wakubita umurya wa kane umurya wa gatatu umurya wa kabiri umurya wa mbere ariko umurya wa mbere ubanza kubita utawufashe uzikore nyine kana gafata umurya wa mbere ariko ubanza kubita katafashe karekuye hanyuma ugahita hamlinga gutya yabonye hanyuma ugahita uza kuri mi bisanzwe nano umurya wa gatandatu umurya wa gatatu umurya wa kabiri umurya wa mbere ndetse n'uwa kabiri sibyo noneho kwibona ndi guhamlinga umurya wa gatanu gatandatu umurya wa gatatu n'umurya wa kabiri umurya wa gatanu wa gatatu wa kabiri nanone nkongera umurya wa gatatu wa kabiri akantu tugakora sibyo nanone ugatongera ugakora ugatusoreza kuri so nanone kongera niko igitero cyose gikora ijambo ryawe tukaba tugiye kwiga sibyo ni so noneho ukubita umurya wa gatanu wa gatatu wa kabiri wa mbere wa kabiri ugahita wongera nanone nako vuba ukubita ubanza kubita kwa kundi azuga tukubita uvuga umurya wa gatanu wa gatatu wa kabiri wa mbere uwa gatatu wa kabiri sibyo ka kabiri ubanza kubita bisanzwe umurya wa mbere umurya wa gatatu umurya wa kabiri umurya wa mbere umurya wa kabiri ugatanya ugakubita umurya wa gatanu ubwo no wa gatandatu wa gatandatu umurya wa gatatu umurya wa kabiri umurya wa mbere no gatukubita wa gatatu n'uwa kabiri aho gukubita wa kabiri tukubita wa gatatu n'uwa kabiri ukuvuga ijambo ryawe
kakundi do mi ugatukubita gutya wakubise gutya mi bisanzwe naberetse angize ugatukubita gutya gatongera Yesu uri mwiza no uko wansanze refre uko wansanze do ni so re do re ugasoreza kuri so reka mbeke ka strumming ndekera aho ngaho ne gutinda ikoneko wankunze uyo ndi strumming yo ndi gutanda do down up down down up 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 down nakuvuga ni down down inshuro eshatu ukazamura ugakubita kabiri uzamura rimwe ongera ukamanura down down up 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 down down up down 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 up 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 down down up down nikuvuga dos nuko wasanze so no re do re no refre igitero tuziko dutangira kuri do asbe yatukubitara mi minere nano kongera do re ugasoreza muri so do re mi minere ubwo do re mi so no nkuko bayicuranga indirimbo iroroshye cyane mberetse nyine pattern iri consistent idahindagurika kuko uwayicuranze uko yayicuranze ntabwo ari consistent cyane kubera ko yari live ntabwo ari ngombwa kuba consistent ari kugira ngo ibintu byumvikane neza uko bitekereje niko bigenza sibyo mu gihe nk'urugero urabona ko yaje gutya okay yaje so nibyo ngibyo ukora subscribe share na comment naho uta muri video kurikiraho bye bye.